hariho umugabo wari ufite ubumuga bwo kutabona, kandi uwo mugabo yari atuye mu mujyi muto. Uwo mugabo rero nta muryango n'umwe yagiraga. Uwo mugabo buri gihe uko yagendaga mu ijoro yahoraga agenda yitwaje itara ryaka mu ntoki ze, ku buryo abaturage bo muri uwo mujyi muto bose bajyaga batekereza yuko uwo mugabo yasaze. Umunsi umwe ubwo yongeraga kugenda ari nijoro, yahuye n'itsinda ry'abagabo benshi nabo bari bari kunyura mu nzira nk'iyo yari ari kunyuramo. Baramubonye, barangije baraseka cyane bati, none se uriya mugabo ni ukubera icyo agenda yitwaje itara ryaka kandi atabasha kubona, nta n'ikintu na kimwe abasha kubona na ririya tara atabasha kuribona? Niko kumubaza bati, ni ukubera iki ugenda witwaje iryo tara ryaka kandi utabasha kuribona? Uwo mugabo yaramwenyuye, arangije arabasubiza ati koko birababaje kubona ntwarira itara kandi ndi umuntu utabasha kureba ikintu na kimwe, ndetse n'iri tara simbasha kuba naribona. Ariko iri tara mbasha kuritwarira mwebwe abantu mubasha kubona, kugira ngo mubashe kubona iri tara nanjye mubashe kumbona. Kuko mbaye ntafite iri tara mushobora kuza mukampotaza, kuko mushobora kuba mutambonye kandi kuko nanjye ntabasha kubabona. Abo bagabo bagize ipfunwe ryinshi kubera ukuntu bamusekaga, bamuzize yuko atwara itara kandi atabasha kubona. Kubw'impamvu yari abasobanuriye abasha kuritwara, bagize ipfunwe barangije bamusaba imbabazi. Nawe bikubere isomo. Ni byiza yuko utekereza kabiri mbere yo kuvuga.